Pinge abemera nibemere huko na nyuma y'ibi mbonereho guhanura. Na nyuma y'ibi hari ikigiye gukurikiraho. Abasenga musenge. Na nyuma yo mbivuge mbyeruye, na nyuma yo gufungwa kw'iyi mipaka Rusizi Rubavu, hari ikindi kintu kidasanzwe kizakurikiraho. Basengera ukwezi kwa karindwi. Basengere. Ukwezi kwa karindwi, ukwezi kwa karindwi bundi dusanzwe tuzi ko ari ukwezi kwiza, ariko ni ukwezi kuzijima. Ni ukwezi kuzijima, ni ukwezi kuzatera abantu uburibwe. Zabagarukira, ariko abesi bakomeje kugenda bagwiza ubwenge. Bibiliya tubwira ngo n'ubwenge buzagwira. Uyu munsi nicyo turimo. Abantu ntabwo bakicyubaha Imana. Donc muri iyi minsi isi iri kugerageza gushaka igisubizo cy'igisakuzo. Isi y'abasakusha, wanyumvishe? Izabona kino gisubizo cy'igisakuzo, isi y'abasakusha. Bo reka tubareke, reka twitangire ikiganiro cyacu neza, reka twitangire ikiganiro cyacu. Byari ibintu numva nkumva nanjye ubwanjye birandenze, nkumva birandenze, noneho byakubitana n'ibintu mumaze iminsi. Abandi basenga rero mumfashe gusenga. Niba mukunda ubuzima, niba mukunda igihugu, mumfashe gusenga. Niba mukunda akarere, mumfashe gusenga. Ariko buriya pasi nk'ibi bintu turi kugenda ducamo, si bya bihe byahanuwe ku mu minsi y'imperuka? Ya, ubundi nongere ndangarize isi, nongere ndangarize igihugu, nongere ndangarize abantu mushobora kumva uruno rurimi rwanjye rw'Ikinyarwanda. Nzi ko nacyo ubwacyo ntabwo nzi kukivuga neza, ariko uko byagenda Uko kose barakumva. Bare bunyumve. Bone turi mu minsi ya nyuma, turi muri rya jambo rivuga ngo uwera niyere, uwanduye nagume yandure. Turi mu minsi y'inyongezo. Turi mu minsi y'inyongezo. None se icyago kiri gusimburanwa n'ikindi, icyorezo kigasimburanwa n'ikindi, intambara zigasimburanwa n'izindi. Nta handi rero biri gushya, biri gushyira. Shikasha akomeye kuduhitamo hano kuri Rwanda Plus ndetse n'andi Umukristo TV. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Uyu munsi rero natembere mu karere ka Rubavu, aho naje kwigana, aho naje kuganira na Pastor Labani. Ahangaha twicaye niwe mu rugo n'abatindiye Amen, cyane kuko amen. muri iyi minsi ndi kwirinda gutinda kugira ngo ikirere kitaza kuducika, hatagira umuntu n'umwe utuvangira. Pasi, ndakwakiriye. Urakoze cyane kunyakira. Umugisha mwinshi, ndetse na bene data badukurikiye kuri Ndi Umukristo no kuri Gone ya Rike TV. Uyu munsi nagira amahirwe yo kwicara kuri Ndi Umukristo. Hano ni mu rugo. Karibu. Mu Ni rugo. karibu. Nakubwiye ko hari abashyitsi bo mu rugo, hari abashyitsi batagomba kurenga igipangu, hari abarenga igipangu, hari aba muri salo, hari n'abo mu ndani. Ibyo niwe nabibwiye. Ubwo rero ni karibu kwisanga, kandi hano kuri Ndi Umukristo ni iwawe, ni ukuri. Isaha iyo ari yo yose wakomanga tukafungura. Hari ingeso njye mba nifite, ntabwo nshobora gutangira ikiganiro tudasenze. N'ubundi reka ngusabe udushyire imbere y'Imana, kuko nizeye ko kino kiganiro umuntu uri buze kugikurikira ari buze kubonamo imbaraga y'Imana. Amen. Reka dusenga Imana. Mwami Imana yacu, turagushimiye, izina ryawe niryubahwe. Wakoze imirimo n'ibitangaza, ubana natwe, ndetse uratwemerera ushima ko twagera kuri uyu mwanya uko amasaha iki gitondo. Mana, turakunezerewe, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Uri Imana ihambaye, uri Imana yera, Imana yacu bwite, Imana umuremyi wa byose, Data wa twese mwamuraho. Twemerere ubane natwe, bene data bashiki bacu badukurikiye bari hirya no hino ku isi, ndetse ubabere Imana, babere umucyo. Data wa twese mwiza, nyemerera baze kugabana umugisha muri kino kiganiro cyacu nabo, kugira ngo izina ryawe rishime, kuko uri Imana isumba byose. Utubere Imana, utubere umucyo. Mbamagaye ubwiza bw'Imana buze bugumane natwe. Data mwiza, sengero Davide nk'umuyobozi w'ikiganiro, nanjye nk'umuyoborwa. Data mwiza, reka Umwuka Wera wawe agumane natwe kandi atuyobore, kugira ngo izina ryawe rishimye. Dufashe muri byose, kandi urinde bene data badukurikiye kuri telefone, ku mateleviziyo iwabo, ndetse ku mashini n'ahandi hose hatandukanye, ndetse bahabwe umugisha nawe, kuko uri Imana isumba byose. Ngadufashe kandi uturengere ku bwa Data wa twese, Umwana n'Umwuka Wera. Amen, amen. Hanyuma pastor, reka ngusabe manze ntange kano gatangazo. Yego. Ni itangazo rimwe cyangwa abiri. Itangazo rya mbere ngiye kubahereza, cyangwa se ni ibanga ngiye kubibira, iyo dusoje gukorana n'umukozi w'Imana, tumaze kuganira, ndamubwira akadusigira nimero yiwe. Hanyuma ku bantu baba bafite ikibazo cyo kuganira n'umuhanuzi, umukozi w'Imana mba natumiye, uwo ni wo mwanya wanyu. Rimwe na rimwe njye ngira ubwoko uwo mwanya muzawukunda kurusha ijambo, ariko muzamubarire mukunde ijambo kuruta uwo mwanya. Itangazo rya kabiri, niba ugenda ukunda ibiganiro tugenda tukugezaho, wakora subscribe, byaba byiza kurushaho kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu uri mu ba mbere. Nibyo rwose. Icya gatatu ni ukwizera, kuko imbaraga cyangwa ikirere turimo ntabwo gisanzwe. Ndi kumwe na Ikirere Pastor turimo Paul. ni icy'ubuntu bw'Imana, ni icyo Abantu gukorana benshi mumenye ko n'Imana. naje hano ku Gisenyi abari gukubita abazimu tukabazengereza bakagenda ubutare b'inyuma. Hanyuma Pastor, nongeye kukwakira. Urakoze, urakoze. Umurimo w'Imana umeze ute? Aho turi, aho turashima Kristo, kandi umurimo w'Imana uri gukorwa. Buriya David, namwe mudukurikiye, umurimo w'Imana uba muri twe. Uba muri twe, ntabwo uba mu nsengero, kuko hari abantu bari baramenyereye ba pasiteri mu rusengero cyangwa se mu rusengero, ariko insengero zifunze twebwe turabona Kristo, zifunguye twebwe Kristo ari muri twebwe. Hano ku Gisenyi ni iki muturusha? Gisenyi urebye ikintu tubarusha, akavura karahari, karahari rwose. Niyo mpamvu mva n'utugiripe twanyiciranye, yarema asenga katanu itagwa, yaguye imucucu iratumuka. Uyu munsi? Niyo mpamvu uri kumva harimo n'akagiripe mu ntabwo ndi gukubita ijwi neza ko ryagakwiye gusohoka, ariko ntacyo, bene data bari butwumve. Imana ntihabwe icyubahiro. Ikindi ni imipaka ifunze. Imipaka. Ariko Imipaka ifunze. biriya bintu byo kuvuga ngo imipaka irafunzwe, usanga abahanuzi bagiye babihanura. Ibyo pastor, we ntabwo uri mu bantu babihanuye. Buriya ibintu byose biza Imana yarabitunyuriyemo, yarabanje kudukora ku maso, tukabivuga. Hari n'igihe abantu babihanura, bamwe bakabipinga, bakavuga ati: "Reka, reka, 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 reka." Ya kazi kabo, bapinga nibapinge, abemera nibemere. Huko na nyuma y'ibi mbonereho guhanura, na nyuma y'ibi hari ikigiye gukurikiraho. Abasenga musenge. Na nyuma yo mbivuge mbyeruye, na nyuma yo gufungwa kw'iyi mipaka Rusizi Rubavu, hari ikindi kintu kidasanzwe kizakurikiraho. Basengera ukwezi kwa karindwi. Basengere? Ukwezi kwa karindwi, ukwezi kwa karindwi bundi dusanzwe tuzi ko ari ukwezi kwiza, ariko ni ukwezi kuzijima. Ni ukwezi kuzijima, ni ukwezi kuzatera abantu uburibwe. Ariko ukwezi kwa karindwi mumaze iminsi numva abantu benshi bakuvugaho, abahanuzi benshi bagiye batandukanye bavuga ati: "Ukwezi kwa karindwi, ukwezi kwa karindwi, ukwezi kwa karindwi, ukwezi kwa karindwi." Kuri kugenda kugaruka cyane. Mu kwezi kwa karindwi, buriya kwezi kwa karindwi, ndagira ngo mbwire abantu dusenga cyangwa se abantu bakunda Imana bayegere cyane, kugira ngo Imana y'ubwayo abe ari yibuza. Ubundi umuhanuzi wa nyawe, Davide, nubone yerekwa akarisengera, niwerekwa akarisengera. Njyewe rero ndi muri ba bahanuzi, okay, bubaha Imana kandi bamaze kwisobanukirwa, bamaze kumenya ngo iyo Imana ihishuye kiriya, ntabwo Imana ibigendereye ngo kibe, kuko iteka ryose Imana iduhishura umugambi wa Satani ifite ku gihugu, ifite ku bwoko bwayo, ifite ku karere, ifite ku mugabane. Nicyo abahanuzi tubereyeho. Dongo turi abarinzi. Turi abarinzi bo mu buryo bw'umwuka. Iyo rero nga kiriya twakibonye, turabivuga, twamara kubivuga ariko nanone tugakora rupiri kugira ngo dusenge, kuko Bibiliya avuga ngo nindeza mugiga nintoreze ibyago mu bantu banjye, maze abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibaca bugufi bakanyegera, nanjye nzareka ibyago kubageraho. Niko Bibiliya itubwira. Njyewe ntabwo ndi wa muhanuzi ubona ibintu ngo mvuga ngo birabaye, murapfuye, mugire gute, murapfa. Cyakora Bibiliya ikatubwira ngo nimwanga kwihana mukagoma, ingota izabarya. Izabageraho. Ariko hirya y'iki cyorezo cyatutumbye muri Kongo, bagafunga imipaka, ndagira mbwire abantu bumva ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda, hazakurikiraho ikintu kidasanzwe Ukwezi kwa karindwi. abantu batatekereje mu kwezi kwa karindwi. Batanigeze bumvaho. Abantu batatekereje. Cyangwa bakaba basanzwe bakiza ariko bakaba batatekereza ku Oya, kukizi sebeki hokwa ni ikintu abantu batigeze bitega kigiye kuzaba mw'uko kwezi nakubwiye. Hari igihe abantu babyumva bakabifata nk'ibisanzwe. Bo reka tubareke, reka tubareke. Bashake bafite nk'ibisanzwe cyangwa se bafite nk'ibizaba. Igikuru ni uko tugomba kuba maso. Nakubwiye ko abarinzi bariho ngo barinde igihugu. Iyo umwanzi yaje baramukumira. Murinzi mwiza niko ameze. Ariko hari n'abarinzi nanone bo twita ngo ni abakira ibyitso. Hari igihe babona umwanzi bakamuha akayira, ati: "Injira we." Injira, ca hariya. Umuhanuzi rero wa nyawe, iyo abonye icyago cyaje arapfukama agasenga. Nanjye ndabivuze, ndimo ndasenga, yani Mana negere icyo nyuma y'ibi nzagaruka mbabwire. Hari icyahindutse. Ariko kugeza kuri uyu munsi nta kimana irakora. Amakuru nayo nahawe. Abandi basenga rero mumfashe gusenga. Niba mukunda ubuzima, niba mukunda igihugu, mumfashe gusenga. Niba mukunda akarere, mumfashe gusenga. Ariko buriya pasi nk'ibi bintu turi kugenda ducamo, si bya bihe byahanuwe ku mu minsi y'imperuka? Ya, ubundi nongere ndangarize isi, nongere ndangarize igihugu, nongere ndangarize abantu mushobora kumva uruno rurimi rwanjye rw'Ikinyarwanda. Nzi ko nacyo ubwacyo ntabwo nzi kukivuga neza, ariko uko byagenda Uko kose barakumva. Barabunyumve. Bone turi mu minsi ya nyuma, turi muri rya jambo rivuga ngo uwera niyere, uwanduye nagume yandure. Turi mu minsi y'inyongezo. Turi mu minsi y'inyongezo. None se icyago kiri gusimburanwa n'ikindi, icyorezo kigasimburanwa n'ikindi, intambara zigasimburanwa n'izindi. Nta handi rero biri gushya, biri gushyira ni mu iherezo ryo kurangira ku isi. Turi mu minsi ya nyuma. Buriya ndagira ngo nongere ndangarize abantu mu nyumva, nta mahoro azongera kuboneka ku isi. Nubwo basenga bakihana? Nta mahoro azongera kuboneka ku isi. Cyakora ijambo ry'Imana akatubwira ngo abanjye ndabazi, bafite ikimenyetso. Kandi twebwe biriya tuvuzeho, twebwe abizera Kirisito, twe ngo ni tunyura mu mugezi ntabwo amazi azadutembana, nitunyura no mu muriro ntabwo tuzashya, twe turiho isezerano. Ariko amahoro ndayo. Nubwo basenga bakihana? Bakwihana, ariko ntabwo bagahindura bizabuza imikorere y'ibintu bari kwivangamo muri iyi minsi. Bibiliya ikavuga ngo nimungarukira nanjye nzabagarukira. Ariko abesi bakomeje kugenda bagwiza ubwenge. Bibiliya tubwira ngo n'ubwenge buzagwira. Uyu munsi nicyo turimo. Abantu ntabwo bakicyubaha Imana. Donc muri iyi minsi isi iri kugerageza gushaka igisubizo cy'igisakuzo isi y'abasakusha. Wanyumvishe? Ese iri kugerageza gushaka igisakuzo cyese y'abasakusha, ariko ntabwo bazabona igisubizo igihe cyose bataragaruka ku Mana. Hey. Igihe cyose bataragaruka ku Mana izabona kino gisubizo cy'igisakuzo isi y'abasakusha. Bo reka tubareke, reka twitangire ikiganiro cyacu neza, reka twitangire ikiganiro cyacu. Byari ibintu numva nkumva nanjye ubwanjye birandenze. Nkumva birandenze, noneho byakubitana n'ibintu maze iminsi ngenda numva, nkahita mvuga ati: "Koko abantu kweki tutumva? Tuzira iki? Kuki tubayeho gutya muri ubu buzima?" Ubundi Kuki tubaye muri ubu buzima? Ubundi Davide, impamvu abantu batumva ni uko baba bariye, baba bahaze. Nta masasu. Hey, ubundi abantu basinze amahoro kandi ntacyo abatwaye. Ariko amahoro ni nabwo abantu bakabonye akanya ko kubaha Imana no kuvuga ngo Bari mu noneho mahoro. dusenge dutuje. Dusenge dutuje. Iteka ryose isengesho ry'umuntu ufite ibibazo ritandukanye n'isengesho ry'umuntu ufite amahoro. Iyo hatabaye Imana, gusenga ufite amahoro ni byiza, biranaryoshye. Gusenga wariya ni byiza, nta cyiza ngicyo. Ariko hari n'abandi basinda amahoro, bakaba babonye uburyo bwo kujya gusambana, bakabona uburyo bwo kujya kugura amarozi, bakabona uburyo bwo gukora, bwo kugambana, bwo gucura itiku, bakabona akanya ko kwibombarika ku Mana no gutega imitego bagenzi babo. Ariko njyewe nawe David, ntabwo twaba. Turi kurwana nawe, baraduhanganye nabyo, ngo mbone umwanya wo kujya kugucurira itiku. Uwo mwanya ndawo. Reka nteke gutekereza ngo njye kure, ariko niba umuntu adukurikiye yakagombye kumva ibintu kundusha. Buri wese yakagombye kumva ibintu akantu akabyumva neza kurusha njye. Ibi bintu byumva n'abanyamwuka, byumva n'abazi imvugo y'Imana, kuko twese mu iyi si ntabwo abantu, n'iyo tuvuze bino hari n'abati ni babasazi, ni babasazi, mwere gukura abantu umutima. Nje hano ntabwo ngambira gukura abantu umutima, ahubwo ndababwira ugushaka kw'Imana kugira ngo abantu tugarukire Imana, dupfukame, dusenge, twegere Imana, kuko Imana yonyine niyo nyiramahoro, Imana yonyine niyo itanga kubaho, niyo itanga ubuzima. Hanyuma rero reka dutangire ikiganiro cyacu ku cya twasuzaga. Twasuzanyaga, tunasuhuza n'abantu badukurikiye. Nk'uko nari maze no gutanga amatangazo, muze kuyakurikiza gutyo, kuko tugiye kuganira n'umukozi w'Imana, umuhanuzi Pastor Rabani. Mwagiye mumukunda cyane mu bihe bigiye bitandukanye. Abagiye basengana nabo nawe ntago tubagarukaho kuko bo baramuzi. Abagiye bamukurikira ntago tubagaruka kuko musanzwe muzi ukuntu avuga ijambo ry'Imana. Ariko nanone nawe niba uri mushyashya uje kudukurikira none ahangaha, ndamugukundishije. Uyu ni umugabo Imana iri gukoresha muri iyi minsi, ni umugabo uri mu mwuka w'Imana. Amen. Kandi unashingiye n'igihe abimazemo bino bintu bya mwene Mariya, ni igihe kinini. Pasa, ni igihe kinini. Urebye ntabwo ari gitoya. Ntabwo ari gitoya, kandi n'uburyo abitwaramo, njye namusuye iwe mu rugo, nsanga uburyo abayeho, usibye ko uburyo abayeho nyine nanjye bwambabaje, ariko nanone umurimo w'Imana yamuhamagariye. Bwakubabaje ute, David, koko? None se ni gute bambwira ngo ushobora gufata amasaha 24 uri kuri telefone uri gusengera abantu? Biriya bintu bishobora bakeya. None nareba ku myaka yawe ugafata amasaha 24, ubwo ni ukuvuga ngo ntabwo ubona akanya ko kuryama, akanya ko kurya utuje. N'igihe ubonye akanya ndi kukuganiriza hano, turi mu butumwa. Ubwo buzima ubayemo buragoye, tuvuge icyo kintu pase ko ibi Oya, buriya hari ukubaho ubereyeho abandi, byibuze wazanava no mu uyu mubiri, kuko ntabwo tuzaturanya imisozi. Ariko na Yesu mwagiye sorry, ngo na Yesu yagiye aribyo atari yagakemuye. Nose uzi ngo tuba tuzabirangiza? Nanjye niyo none waruha abantu ntibanyumve nabi ngo nakubwira pasi ngo areke gusengera abantu. Oya, ntimunyumve nabi, ariko nanone tumurebeho. Bo gusa nanjye byose ntabwo mwa nabikemuye. Buriya ntabwo byose mba nabikemuye, mba nakemuye n'ubu nibyo nshobora mu bushobozi bwanjye, ntabwo byose mba nabikemuye. Ariko ibyo dushobora turabikora, kandi njye namaze kumenya ko ntabwo nibereyeho, mbereyeho abandi. Iyo umuntu amaze kumenya ngo niwe wibereyeho, niko kwa kuno umuntu adaha abandi agaciro, akirebaho, akiyitaho, yawuje musirikada, kuko umuntu muzima aberaho abandi. Ariko gasigaza n'imbaraga Bo, reka ibyo nabyo reka tubive, ariko pasa mukora njye namwumvise uburyo ubayeho, numva nanjye birambabaje. Ndavuga ati ariko nta kundi, ni umurimo w'Imana. Tugomba Kandi ibyo ukora, kwitangira. uri umuntu mukuru, ibyo ukora urabizi. Ndabizi. Nta mpamvu yo kwirirwa njya kuvuga ngo ukora gutya. Ibyo ukora umuntu mukuru, ariko umuntu mukuru uramureka. None uretse ko dawe wanamugira n'inama, nabyo birashoboka, ariko kandi twamaze kumenya ko tubereyeho abandi, ntabwo twibereyeho. Kandi twamaze kumenya ko wa mugambi w'Imana, turi mu mugambi w'Imana. Wenda reka tuvuge kano kantu twajya mu bindi. Basi, uryama amasaha angahe ku munsi? Ku munsi uryama Ku amasaha manywa ndangiye ndyama. Uye, turavuga umunsi ugizwe n'amasaha 24, nijoro ririmo. Rero nenga amasaha angane. Amasaha 4? Kandi bavugiye bavuga ngo umuntu mukuru niba yemewe kuryama amasaha 8. 8. Mva ngende mperuka kera kuryama amasaha 8. Mperuka kera ngikiri mu cyaro. Kera ngikiri saa moya twabaga twaryamye. Ko ndahandi ho kujya, nda n'ibindi byo gukora, nda n'ibindi byo guhugiramo. Mperuka kera rero. Kera rwose. Ubu uryama amasaha 4? 4, 3. Kandi Ufata amasaha angahe yo kuruhuka ku munsi? Ufata amasaha angahe? Byibuse ku munsi wanjye ufitanye iminota nka 30, isaha imwe. Mutari gusengera abantu. Nkaba nduje. Ubwo iyo nk'ubu turi kuganira nibwo utari gusengera abantu, nawe ubwo bakubuze. Buriya gutya bambuze, ariko nawe gutya urambite. Mw'abantu mwe, umurimo pasiteri aba akora ni umurimo uba utoroshye. Hanyuma pasiteri, twikomereze. Umugambi w'Imana ku muntu, wakumva umugambi w'Imana ku muntu, yabyumva ute, cyangwa se akwiye kubimenyaho iki? Ya, umugambi w'Imana ku muntu rero ni vision, cyangwa se ni ndumbero, cyangwa ni icyerekezo, cyangwa ni iby'Imana ibitekereza ku muntu. Umugambi w'Imana ni iby'Imana igambirira ku muntu akivuka kugeza avuye mu uyu mubiri. Ubwo umuntu agiye kumva avuga ati ibyo umuntu acamo byose aba ari umugambi w'Imana. Rimwe na rimwe nabyemera, 90% biba biri mu gushaka kw'Imana, kuko hari igihe nigeze nsenga mbwira Imana ati: "Imana, mbishurira imigambi yawe, mbishurira imigambi yawe." Ibyo natekerezaga nasanze atari byo Imana imbishuriye, kandi n'ibyo imbishuriye byose nifuza kubimenya. Nanone ngirana ikibazo n'Imana se kugira ngo imbishure ABCD, Imana iricecekera. Ariko hari igitabo nasomye cy'umugabo witwa Rick Warren w'Umunyamerika, nimwo nabonye igisubizo. Kiravuga ngo ndabwo Imana yakora ikosa ryo kuguhishurira ABCD, buri kimwe cyose, ngo kuko mu migambi y'Imana hari n'ibiteye ubwo buzanyuramo, hari n'ibikomeye uzanyuramo. Rimwe na rimwe rero ngo Imana iba yanga kugira ngo utagira ubwoba, kuko no mu migambi y'Imana tunyura n'ahakomeye, tunyura n'ahateye ubwoba. Aha umuntu ashobora guhita yumva ati mu mugambi w'Imana harimo ikintu kibi. Ndababeshya, harimo ibyiza, harimo n'ibibi. Mu mugambi w'Imana? Kubera ko Imana yemera ko umugambi w'Imana hazamo ikintu kibi ku mwana wayo? Impamvu Imana yemera ko hazamo n'ibibi ni uko Imana ibigira ngo muri bya bibi tubyigiremo, tubyigiremo, tubikomereremo, ndetse tubikuremo amasomo. Nitumara kubikuramo amasomo, kugira ngo ikindi kibi ni cyiza, tuvuge ngo iyabanye nanjye ahashize irabana nanjye n'imbere hagiye kuza. Hari abantu badukurikiye hano pa hari abantu badukurikiye hano, ariko bakaba bari guca mu bintu bitandukanye kandi bibi, bafite ibibazo baremereye. Abo bantu bahita batekereza ati koko nanjye ndi mu mugambi w'Imana, ibi ndi guca mu byari mu mugambi w'Imana? Rimwe na rimwe hari igihe abantu, nambonere kubwira abantu, hari igihe abantu tunyura mu bikomeye, mu mwanya wo guhungira ku Mana ho kugasanga Imana niyo twagize nyirabayazana. Ugasanga Imana niyo twagize nyirabayazana. Mu by'ukuri kunyuramo ibyo bikomeye si uko Imana ibanga. Icyo ndabanza njye batangarize, ntabwo ari uko Imana ibanga, Imana irabakunda, nkuko ibigira ngo muri bya bikomeye nubisohokamo uzavemo ufite ubuhamya, uzave muri indwari. Kuko buriya iyo twumva indwari cyane mu leta nizo zikoresha ngo indwari, haba ari ahantu yanyuze, by the way, haba ari ahantu yanyuze utakuyikura, ariko uwe akahava haba hari ibintu yakoze bidasanzwe, bimwe byananiye abandi, uwe akabikora. Ibyo nibyo bimugira indwari. No mu Mana rero, mu buryo bw'umwuka, Imana igira indwari kuri wa munsi w'imperuka, kuri wa munsi wo kuza kwa Yesu guhana no guhemba, ku buryo hari bamwe azakora mu biganza ababwire ngo mwabaye indwari ku isi, mwanyuze ahakomeye ndi mwagamburura, mwanyuze mu bigeragezo murakomeza murakomera. Haleluya! Ndafashijwe, Mana ishimwe cyane. Iyo mu gitondo kimwe yasabwe na Satani, ariko Imana irabyemera. Imana ibwira Satani iti: "Wegenda umugerageze uko ubizi, muri bwa bubi bwawe ugenda ubikora uko ubizi, ariko atasiyo ku bugingo." Ku bugingo bwe. Ibindi Yobu ndamwizeye, nzi ko wanyuze harakomeye na hano azahava. Satani yakoze uko ashoboye, abana banyuramo, amatungo yanyuramo, abagaraga banyuramo, amasamba yanyuramo, buri kintu cyose akinyuramo, amazi ukinyuraho. Noneho ibyo ndi yanyurwa nabyo, avuga bwo maze kumwaka byose akaba agikomeye, reka nze natake n'umubiri we. Buriya n'ikigaragazo cyo ku mubiri, hari n'ikigaragazo cyo ku mubiri ukarwara indwara zitavaho. Ntabwo ararwara. Rebere yavuye ngabura inzara zo kumushima, ngo akajya yishimisha urujyo. Umugore abirebye aravuga ati: "Ariko ubundi waretse Imana tukipfira, ko mbona ibintu byakomeye? Waretse Imana, ko wageragejwe ninjye ufite wenyine, abana bacu ndabo, none waretse Imana tukipfira?" Hariya mu bandi basesenguzi ba Bibiliya, umudamu yaramubwiye ngo: "Reka Imana tujye mu bapfumu, yendayo yaguha amahoro. Reka Imana tujye mu bapfumu, kuko nta munsi utapfuye." Ariko yo barabwira ngo amusubiza ijambo ry'ubwenge nakunze, ati: "Yewe wa mugore we, unsobeje ngumwe mu bagore b'abapfapfa. Twahabwa ibyiza byaravuye mu kuboko kw'Imana isumba byose, ibibi byaza tukabyanga." Mana ishimwe, haleluya! Ibibi byaza tukabyanga. Ngo Yobu akomera ku Mana ye, akomera ku Mana ye. Ecya kuri iyo somye kiriya gitabo cya Yobu, dusanga ku gice cya mbere Imana idealinga na Satani. Yobu ari gusabwa, nibwo Imana yahagaragaye. Kugera ku gice cyaho cya 36, kuzamura kugera kuri 38, Imana yari yaracecetse. Yagarutse kuri 38, nibwo Imana yagarutse irongera yiyereka Yobu. Niyo mpamvu rimwe na rimwe tunyura mu bikomeye. Nk'ubu ibi reka nze mbihuze n'iki gitekerezo cyangwa se n'aya magambo. Urabona nk'umwana wavutse ahantu byose bihari, byose bihari. Mbese ba bana tuvuga ngo bavukiye mu gikoma cya avoka. Niko tubyita. Kugira ngo abantu babyumve neza, mu gikoma cya avoka ni wa mwana wavutse ubuzima bwiza. Ako nanjye ni agashara igikoma cya avoka. Ni mwebwe mwatinze ku ishuri mushobora kuba mubizi, ariko ngewe nize igoroba kandi ngataha vuba vuba, ubundi ngibera Umwana mu wavukiye mu nzira. gikoma cya avoka, nawe bumva uwo mwana ukuntu aba ameze. Nyine umva uwo mwana ukunda aba ameze. Aba ameze Kuko neza. uriya mwana yarewe mu gipangu, yasohokaga mu gipangu ari mu imodoka, akajya ku ishuri. Ku ishuri ni ndukoreho, turi kugendana, akagaruka mu imodoka, agasanga buri kimwe cyose kiri mu rugo. Kirahari. Uyu mwana rero iyo umuhuje n'uwo mu cyaro wagiye gusabika imineke iriya fu, wagiye gutoragura avoka ku giti cya bene, wagiye gushaka uburyo ari bwibesheho, uno mwana ubafungiye hamwe mu cyumba kimwe, Kimwe. uravukiye mu gikoma cya avoka yapfa mbere. Yapfa Hari kuko ubuzima atazi. Hari ubuzima atazi. Uriya mwana bibaye ngombwa ngo iriya modoka niba igihari, uriya mwana atandukanye na papa na mama we, akamukomuza nawe n'uwo mu Ntabwo cyaro. yamenya gustrugglinga n'ubuzima bwo hanze. Ntabwo yamenya uburyo ari bwirwaneho. Imana yacu rero nayo ndabyo rero abajeyi, oya, ntabwo Imana rero abajeyi, kuko Imana yacu kuko ibigutegura buriya nyuma y'ubu buzima tuzabaho ubuzima burambye, buzabamwo abakomeye. Rero tuzabamo ubuzima bw'iteka ryose. Buriya buzima rero kubugeramo biba bisangiye ibikoma bibe byaravuye mu mutwe, bya bikoma byavuga bibe byaravuye mu mutwe, uri umuntu ukomeye, umeze neza, kugira ngo uzabe uriya buzima burambye. Niyo mpamvu rimwe na rimwe tunyura mu makuba, tunyura mu bigeragezo hose, hakarushya umutima, hakarushya umugenzi. Rimwe na rimwe ugashidikanya: se ni Imana yambamagaye? Byagenze bite? Ariko hagati aho Imana ibigenda iguforoma, ikwigisha uko witwaye mu bigeragezo, uko bihagazemo, uko bisohotsemo. Niyo mpamvu mva ngo amakamba, hari amakamba twambikwa. Buriya gutya Imana igukoze ku maso, ukareba amakamba nambaye hano, ndi generali uteye ubwoba. Ndi generali mu bwami bw'Imana, ndi generali umwe wa wundi uri special, wa wundi wegerana na perezida wa repubulika, bavugana kuri telefone saa ku isaha. Ushobora kuba ati: "Nyakubahwa, ndaguhamagaye iwanjye, va tuvugane," akaza. Hanyuma rero tugiye kwihuta kuba tugiye gusoza ikiganiro cyacu vuba. Ntabwo nshaka gukora ikiganiro gitindira abantu. Ndashaka ngo abantu badukurikiye bumve, barebe, ariko banige. Ni ibihe bintu nka bibiri cyangwa se bitatu vuba vuba, kugira ngo twihute tujye mu ijambo ry'Imana, kuko abantu bazi ko nkunda ijambo ry'Imana, byakwereka kuri mu mugambi w'Imana? Icya mbere kikwereka kuri mu mugambi w'Imana ni ukugerageza kugakomera, ni ukura n'ibikomeye ukabivamo uri muzima. Icya mbere, impanuka ikaba uri mu modoka, 10 bagapfa. Wowe ukavamo uri uwa 11 uri muzima, cyangwa se ugakomereka abandi kababaye amayiti, ariko ukavamo ugakomeza umugambi w'Imana. Icya kabiri kwereka ko uri umugambi w'Imana ni uko simbuka imvu nyinshi, bakakoroga, abo mwasangiriye hamwe bagapfa, ariko wowe ugasigara, ugasigara uri mu mugambi w'Imana. Nanjye icya gatatu nacyongeraho. Byerekana ko turi mu mugambi Ni w'Imana ni ukugira ibintu abakurwanya ari byinshi. benshi. Cyangwa se ukagira abakurwanya, nawe ukaba uzi ko bakurwanya, ariko ukabanyuramo, ugahagarara wemye, kandi nawe ndurwane ngabo. Burangira ngo abakozi Imana bavuga bakaba babatatse, ariko bakicecekera. Buriya niwumva abantu bakwatatse ugaceceka, uriya muntu azaba ari mu mugambi w'Imana. Warareka Imana ikamurwanirira. Nagiye numva abakozi Imana muri iki gihugu, ugasanga babatatse, babatondagiye, ariko bo ngaba ndarumva ijambo ry'uburakari bigeze bavuga ku babavuze, bakituriza. Bara rero bari mu mugambi w'Imana, bamaze kumenya ibihe. Uriya muntu ubavuga uyu munsi, igihe kizahindura buri umupfukamira. Yego. Hanyuma rero, Pastor, reka tujye mu ijambo ry'Imana, kuko abankurikira kuri Rwanda Like Plus no kuri Ndi Umukristo TV bazi ko nkunda ijambo ry'Imana. Njyewe uzanyanga kubera ko nacishije ijambo ry'Imana, ubu ngubu sinzamurira ngo yagiye. Ariko uzaguma hamwe nanjye tuvuze ijambo ry'Imana, uwo ngo nzahora musengera kandi mpore mwifuriza ibyiza. Ikintu kimwe ugomba gukora muri ijambo ry'Imana ni uko ugomba kwizera, ukihana, ukicisha bugufi, warangiza ugakurikira ijambo ry'Imana, kuko nizeye kuri buze kubonamo ibitangaza ndetse n'ubuhanuzi bwawe bugiye gutandukana. Pastor, ni karibu mu minota mike dusigaranye. Ya, urakoze cyane ku bw'akanya keza k'ijambo ry'Imana, nako kajya kamfasha sadiba ko biri kuvuga ijambo ry'Imana cyangwa se kubwiriza ubutumwa biri mu mbano mfite, ni imwe mu mbano mfite. Reka turebe ijambo ry'Imana hano mu gitabo cy'Abami ba Kabiri, igice cya 19. Ndasoma ku murongo waho wa 4. Igitabo cy'Abami, igice ni icya igitabo cya kabiri cy'Abami, igice ni icya 19, ndasoma mbere ku murongo waho wa 4. Titre y'amagambo yatubwira ngo gusenga kwa Hezekiya. Gusenga kwa Hezekiya, avuga ngo gusenga kwa Hezekiya. Gusenga kwa Hezekiya. Uyu Hezekiya ntabwo akibaho. Hari Labani niwe uhari, hari Davide, hari nawe udukurikiye. Wowe udukurikiye ni wowe uhari. Ni ugusenga kwa Labani. Rero nawe ushyire mu izina ryawe, Imana ije guhabwa icyubahiro. Ku murongo wa 4 atubwiye ngo ahari Uwiteka Imana yawe yumvise amagambo ya Rabushake yose shebuja umwami wa Ashuri yamutumye gutuka Imana ihoraho. Ngira ngo Uwiteka Imana yawe yabahanira ayo magambo yumvise. Nuko rero terura amasengesho yawe, usabire abantu basigaye. Nuko abagaragu b'umwami Hezekiya bajya kwa Yesaya. Yesaya arababwira ati: "Mubwire shobuja muti Uwiteka aravuze ngo ntutinye ayo magambo wumvise abagaragu b'umwami wa Ashuri bandutse. Nzamushyiramo undi mutima ubwo azumva imbuha azasubira mu gihugu cye, kandi nagerayo nzamwicisha ingota." Imana ishimwe cyane. Reka dusoreze hano. Bana b'Imana kandi inshuti za Yesu, iri ni ijambo ry'Imana dusomye hano mu gitabo cya kabiri cy'Abami 19. Tuhumvise abagabo batatu. Uwa mbere ni Hezekiya, uwa kabiri ni uyu mwami wa Ashuri, uwa gatatu ni Yesaya. Yesaya yari umuhanuzi, Hezekiya yari umwami, ndetse n'uyu mwami wa Ashuri ngo nawe yari umwami. Mana ihabwa icyoro. Bana b'Imana, ngo hano iki gitondo kimwe haza kuvuka intambara cyangwa se imbuha zazo zigera kuri Hezekiya. Hezekiya rero yo amenya ko ari kugotwa, cyangwa amenya ko azagabwaho ibitero. None ngo aza kumenya n'amagambo y'uyu mwami wa Ashuri ari gutuka igihugu cya Hezekiya na Hezekiya n'abaturage biwe. Noneho nta kindi Hezekiya yakoze, yerekeye mu masengesho. Ajya mu masengesho, ajya kugisha Uwiteka inama. Agiye kugisha Uwiteka inama, arapfukama, arasenga, abwira Imana ati: "Nyakubahwa mwami, hari ibyo ndi kumva, hari amagambo ndi kumva y'umwami wa Ashuri. Yiteguye, afite indwaro, afite ibintu bidasanzwe, afite ibintu biteye ubwoba, n'amagambo ubwabo yatuvuzeho, ayo magambo yandeye ubwoba. None Mana, ndabigenza nde?" Haleluya! Icyamba abantu bakajya bagisha Uwiteka inama. Wowe ubabaye, jya ugisha Uwiteka inama, cyangwa za leta zikagisha Uwiteka inama, cyangwa abayobozi mu buyobozi bwabo bakagisha Uwiteka inama. Niyo mpamvu muri iki gihe bisa naho byacanze abantu. Inshuti z'Imana kandi inshuti za Yesu, ubuzima si akazi, ubuzima si inzu nziza, ubuzima si amafaranga. Hari ikirenze amafaranga, hari ikirenze amazu, hari ikirenze amazu, kuko hari urwego umuntu ageraho amafaranga akaba ntacyo avuze, inzu nziza akaba ntacyo ivuze, hakaba hari kimwe gusa: kubaha Imana no kuyiyoboza inzira. Harahirwa rero abantu bamenye Imana yabo, harahirwa abantu baciye bugufi bakubaho Uwiteka, kuko nawe azabubahisha. Uyu mwami Hezekiya ngo mu gihe yihebye, Imana ihagurutse umuhanuzi Yesaya. Imana iramubwira ngo: "Genda ubwire Hezekiya bino bintu. Kuri aya manywa, cyangwa se mu uyu mugoroba, cyangwa mu iri joro, bigendanye n'ahantu uherereye, Imana ihagurutse umuhanuzi, Imana ihagurutse umuntu." Imana igira umuntu ihagurutsa, mushiki wanjye, igira umuntu ihagurutsa aza guhumurize. Yaba mukobwa, Imana igira umuntu ihagurutsa aze gutera umutoma. Yewe mugabo, Imana igira umuntu ihagurutsa. Yewe mubyeyi, Imana igira umuntu ihagurutsa. Imana igira umuntu ihagurutsa. Ukeneye umuntu ugahumurizwa. Maze iminsi wihebye, maze iminsi ubabaye, maze iminsi ushidikanyije, ariko Imana igira umuntu ihagurutsa, imuhagurutse rwose mu izina rya Yesu. Kuri Hezekiya, ku bibazo bye, Imana yahagurukije umuhanuzi witwa Yesaya. Yesaya aragenda. Twumva uko yamubwiye kuri uyu murongo waho wa gatanu, wa kane kuri be yaho ngo: "Ngira ngo Uwiteka Imana yawe yabahanira ayo magambo yumvise. Nuko rero terura amasengesho yawe usabire abantu basigaye." Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Bana b'Imana kandi inshuti za Yesu, iyo dukomeje kuri umurongo wa gatandatu ngo Yesaya aramubwira ati: "Mubwire shobuja muti: Uwiteka aravuze ngo ntutinye ayo magambo wumvise abagaragu b'umwami wa Shuri bandutse." Inshuti z'Imana kandi inshuti za Yesu, Imana izi amagambo bari kukuvuga, Imana izi uruvugo bagukoresha, Imana izi ibibesho bari kukubeshya, Imana izi ukuntu bari kugusebya. Ariko mu ijuru hari Imana. Niba utabifitemo uruhare, Imana iraje kurwanirire, Imana iraje itindane nawe. Izi uburyo bagushyizeho iharama, baraguharabitse, baravuga ngo ni umurozi, bambwira uriya ndazava iwabo, n'ibindi n'ibindi. Warabyumvise, uriya ndaca azimarira, uriya ndaca azigezaho. Ariko ndaguha amakuru: icyo so na nyoko bene wabo batakumariye, Imana iraje igikora, Imana iraje ikikumarire. Reka dusoreze hano, reka dusoreze hano. Ariko icy'ingenzi muri aya magambo nakubwira tumaze kuganira ni uko Imana yamaze kumva amagambo bakuvuga kandi imanukiye kukurengera. Akira neza ijambo ry'Imana. Amen. Amen, amen. Murakoze cyane. Yes, urakoze pastor ku bw'ijambo ry'Imana utugejejeho. Nizeye ko abantu bakurikiye ijambo ry'Imana bumvisemo ubuhanuzi bwabo. Hanyuma tugeze muri ka kanya keza abantu mukunda muri benshi ko gufata nimero y'umukozi w'Imana. Ariko nanone ndacyafite irindi banga cyangwa se akandi kantu mpahishe nyuma yo kumva nimero y'umukozi w'Imana. Reka nambibabwire, ni uko turi buze gufata akanya tugasenga abantu badukurikiye bafite ibyifuzo bigiye bitandukanye. Kanya keza cyane. Ni akanya keza ku muntu udukurikiye, mwumve ko hano nta kintu. Buriya mu yandi magambo nshyize muri ya mbano yanjye n'ubundi yo gusengera Yo abantu. gusengera abantu. Navuze ngo reka nibanga, reka mbite mbivuga. Yego. Hanyuma pastor, tubwire nimero ku muntu wifuza gusengana nawe, cyane ko wenda nk'abantu bagiye basenga nawe, si ngombwa ko kuyifata. Yego. Imana yongiye kuko ntego yigeze ihinduka. Ariko nanone reka ture ku bantu baje ari bashyashya, abantu badukurikiye bagukurikiye ubwa mbere ariko ntibagirirwe amahirwe yo kuyifata, kugira ngo babone nabo akanya ko kuyifata. N'abashyashya nabo bakurikiye aribwo bwa mbere nabo bayifate. Reka tuyitange, ni 0782453826, 0782453826, iboneka no kuri WhatsApp. Yego. Hanyuma reka, nk'uko twari tumaze kubivuga, reka dusenge ku bantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye. Yego. Reka dusengere abantu b'Imana. Hari n'abo twavuganye mu gitondo cy'uyu munsi, hari n'abo twavuganye ejo. Ariko abo bose tugiye kubasengera Imana kugira ngo Uwiteka Imana abagarukeho cyane. Mwami Imana yacu, turagushimiye, izina ryawe niryubahwe. Uri Mana nyembabazi, uri Mana isumba byose, urakomeye, imigambi yawe ni myiza cyane ku bana bawe. Nyemerera Data wa twese, Mucunguzi mwiza, ufashe bano bana bawe, abamene data, aba bashiki bacu, babera Imana, babera umuco, babera ibyiringiro. Ba bandi barwaye, Data mwiza, tuvugana mu buzima bwa buri munsi, ubagenderere kandi ubiteho. Ba bandi bakenera urubyaro, twandikirana kuri WhatsApp, Mana ubagereho, utindane nabo. Ba bakobwa bacu, Mwami dukunda, bakeneye gusorezwa isezerano ry'urugo, Data mwiza, ry'ubukwe, Data, ba bandi twandikirana buri munsi, Data, abo bose ndabakweretse, Data wa twese nse, Mwami dukunda, nubane n'abana bawe, babera Imana, babera umucyo. Ba bandi bafite umutwe bamazeho iminsi ubarya udakira, babere byose. Ba bandi b'imivuduko, ba bandi ba diyabeti, Data bose ubagirire neza. Ba bandi b'imigongo, Data myiza, ba bandi bari mu bukonde, ba bandi bashomereye, Data, bo bose ubabere Imana, ubabere umucyo, kugira ngo izina ryabo rishimye, kuko uri Imana isumba byose. Lefo dota de geremene. Haleluya, haleluya, haleluya. Urakoze Data bisa, mudukunda, mwaba bose ko harimo abo utabaye. Haleluya. Davi, harimo abana Imana itabaye, mwaba natuye, harimo abana Imana iremeye amashimwe kandi irayaremye we de fodo ta de geremene. Urakoze Kristo mwiza. Hari n'uwo bari basezereye mu kazi, Imana imuhaye akazi, yevo tude. Hari n'uwo bari bari gusohora mu nzu, Imana ibigenje neza, levo tude kontane mene. Hari n'uwo mu rugo rwari ruri gusenyuka, we na madamu we ntabwo bimeze neza, ariko hari ibyiringiro Imana igoreye mu uru rugo. Urakoze Data mwiza, urakoze Kristo mwiza, urakoze kubana n'abana bawe. Nyemerera ubarinde kandi ubahembure kugira ngo izina ryawe rishime, kuko uri Imana nyembabazi. Tinda ku bana bawe, neshereza abana bawe, tinde cyane kuri bo, Data mwiza. Ndatuye ba bandi bo mu Rwanda, ndabatuyeho amasengesho. Ba bandi bari mu mahanga, ndabatuyeho amasengesho mu izina ryawe ryera. Babera Imana, babera umucyo, bagirire neza, barinde ino minsi, nde batambukane, bahe gukomera no guhamya ibya Kristo. Ngatugire neza muri byose, mu izina rya Yesu. Amen, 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 amen.